Yego yego muvandimwe muvandimwe tubahaye ikaze ndabona mudasanzwe. Yego bimeze bite hano ni mu birindiro headquarters za Baruda ziregere kuri satellite za Ruda. Yego namwe ijambo ni iryanyu. Yego yego tubahaye ikaze. Yego mwaramutse satellite za Ruda wa Baruda amahoro y'Imana abane namwe ku rugamba rwiza rwo kubohoza abanyarwanda muriho. Tukwifurije intsinzi, tukwifurije gukomeza kumanika ikiganza cyiza cy'amahoro. Yego kizakubite icyo gipfunsi cyakubise abanyarwanda. Yego tukwifurije ko ijuru riterana. Yego marayika Mikayeli, marayika Gaburiyeli bose n'abaserafi bayobowe n'Uwiteka bakakugota. Yego abakurwanya bose. Yego Uwiteka barebe igitsure kandi bakabakabe ku manywa y'ihangu babe impumyi. Yego komeze kubana n'Imana, turagushimira cyane. Murakoze. Ikindi wongeraho. Yego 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 nibyo amajanja, turagukurikiye cyane kandi turagushyigikiye. Imana ikugende imbere. Yego kandi izagushoboze imigambi yose watekereje. Yego natwe turi kumwe. Yego yego gatanu ku kandi tube kumwe. Gatanu gatanu kuri gatanu turi gukurikira. Yego gukurikira natwe tuzemera tujye dupfa gasaya amamega rwose tukuri inyuma. Yego murakoze cyane umuruda mukuru. Natwe turi abaruda bato ariko tuzagushyigikira kandi tuzakugwa inyuma. Yego rata abaruda n'abaruda kazi mwese mubwira n'uturuda duto tutarafata irangamuntu bafata irangamuntu bakora umuti nk'uko twese dukora umuti. Uri umuntu w'umugabo cyane turakwemera. Yego rata birirwa bavuga ngo FPR itorwa ngo 98% baba bisha baba tekinika biriya tekinika Imana irabyanga, Yesu Kristu arabyanga, Nabi Muhammad arabyanga, Buddha arabyanga, abamarayika bagose bagutesheza inkota zityaye zizira uburyarya n'itekinika no kubesha aho ngaho bazagundagura n'akaboko k'Uwiteka. We bihorere babesha babesha iki? Basenyera abantu, batereza abantu cyamunara, bimura abantu, bakinisha abantu, bababuza hepfa budutaro. Reba abazunguzayi, dore abapanga baragowe, dore abubaka amazu ntibemerewe, nizo bafite zikabasaza. No gusana ntibyemewe, no kubaka umusarani ntibyemewe, n'agakoni ntibyemewe. Ubwo ibyo ni ibiki koko? I Rwanda twabyirutse twumva ko yego Imana yatorwaga 100%. Yego ariko nayo kuri ubu yego nk'ifu neza ntawe ukimuvuga neza. Yego ibindi rero abanyagihugu ubu n'ibindi rero nabo barabizunguye ngo batorwe 100%. Koko ABFPR inkotanyi ni manje tanje te koko gitugira ibyabo nuko birangira. Imana iguhe umugisha, uri umuntu w'umugabo cyane, turagushyigikiye. Murakoze murakoze cyane bavandimwe. Nanjye ndabashigikiye, Imana iradushigikiye, Yesu Kristo aradushigikiye, Nabi Muhammad aradushigikiye, Buddha ku isi yose aho abanyarwanda bari abashigikira dushigikire. Yego bamarayika batugote batugotere mu baduha umutekano uhagije. None bamukeba Imana ibakore ku munwa bavuga ibikwiye, ibakore ku matwi bumve ibikwiye, bareke kumvira ibidega bihohota birenganya abantu bitesha abandi agaciro ngo bo bihesha agaciro. Imana iduhe imbaraga tubahindure kandi tubayobore neza, ntituzabayobore nabi kuko bo bategetse nabi. Na n'ubu bumva ko bazahoraho, ibyo baribesha kubera bamenyereye gutekinika. Mugire umunsi mwiza n'ibihe byiza. Bababesha ngo ni abadapfa. Yego muvandimwe. Demokarasi muri demokarasi niyo demokarasi nyayo. Abandi papa demokarasi.